Ntekereza ko ahubwo urukundo rugiramo uruhare runini cyane, kubera ko usanga ubuzima bwacu busanzwe kuva umuntu akiri umwana, ukura wumva ko ababyeyi bagomba kugukunda, bagomba kukwitaho, abavandimwe bawe nuko. So niyo bigeze rero kuri wa muntu wahisemo mu bandi, uba wumva ko ari we ugomba kuguha bya byiza byose wagakwiye kuba ubona. Iyo rero bitabaye, cyangwa se niyo bibaye, bigira ingaruka nziza. Kristo yigeze no kubivugaho, bigira ingaruka nziza iyo koko ukunzwe nk'uko ubyifuza, kuko uhora wishimye, uhora ubuzima bwawe, niyo wahura n'ikibazo uvuga ati: "Ah, at least mfite umuntu nkunda," ugahora hari umuntu uri bumpobere, mfite umuntu uri bumbwire ati: "Sorry nimba nagize ibibazo," hari umuntu uri bubwire akanyumva. Aho ngaho urumva ko biba bibaye mu buryo buri positif. Ariko noneho iyo bibaye mu buryo butari bwiza, biraguhungabanya ku buryo umuntu ashobora gutandukana n'undi, cyangwa se kuba ataryohewe mu rukundo, bikakugiraho ingaruka mu kazi uri gukora, bikakugiraho ingaruka mu mibanire n'abandi, bikakugiraho ingaruka nawe ubwawe, ukareka kutiyitaho. Hari abantu usanga ari mu rukundo, ukumva aba aravuga ngo: "Njyewe musheri wanjye, umva, no kwirirwa ntuka, no kwirirwa mbwira nabi, ni ukuvuga ngo ndasa nabi, ndi mubi." Imagine ariko ukundana n'umuntu we waramuhaye urukundo, ariko akazagira ahantu akubwira ati: "Rega buriya mba mbona utari mwiza." Mba mbona cyane cyane nk'iyo bigeze n'ahantu mutakiri muri ya copinage na fiançailles, byarageze noneho aho muri mu rugo. Buriya iyo turi kubivuga, abantu bagira ngo urukundo rurangira muri copinage. Oya, ruraguherekeza no mu rugo. Bya bintu byiza wabonaga mukiri guteretana biranagomba no kuherekeza mariage yanyu cyangwa se imibanire yanyu. So nimba rero ugeze mu rugo, wa muntu wari wakubwiye ko uri mwiza agatangira kukubwira ngo uri mubi, dore ukuntu kingana, dore ukuntu gisa, ibyo bintu kamwe aba arimo arakwica mu mutwe. Ugera ahantu wiyanga, ukadeprima, ugatangira kumva ibintu byose ari bibi, ari byo byandi ngiye ntekereza ko bishobora no kuvamo ya ngaruka ya depression cyangwa se y'agahinda gakabije.